Reka tuzuze tunakwibutsa ko ari ku Ibendera TV ukomeje kubana natwe nge nitwa na Kritini Rushwa ngwaye ikaze muri inkuru nzira ntibwira umugenzi igice cya kane. Ubushize duherukana Kiza na Muhire bamaze kubona akazi barimo bitegura kukajyaho, ubu rero bari mu nzira baragenda, ariko se mu by'ukuri abantu bizabahira. Turagushimira cyane, tukwibutsa gukora like na subscribe uduhe igitekerezo cyawe, kandi ubika gukora kuri kariya kantu kameze nk'inzogera, ubundi dukomeze kugenda tubana mu byiza tubategurira umunsi ku munsi. Ubwo rero twabanyuriragamo igice kibanza, twari dutegereje mu by'ukuri kuzabona Akiza na Muhire berekeza mu kazi. Ubu rero tugiye gutangira Kiza atubwira ukuntu berekeje mu kazi. Twateze imodoka turagenda, ariko nagendaga nibaza ibibazo byinshi. Ubwo nibazaga uko nzabaho i Rubavu nta muntu n'umwe nari nziyo, kandi nta n'amafaranga ahagije nari mfite yo kugura ibyangombwa by'ibanze no kwishyura inzu. Nongeye kandi kwibuka umuryango wanjye utari uzi aho ndi, gusa nanone intekerezo zanjye zireba kure. Nge nzaba bahingutsemo narabaye undi wundi, bikazaba byari kuzambera igitangaza kuri bo. Mu gihe nari ngitekereza ibyo, negetse umusaya mpumbya amaso, nibwo nabonye isenti y'amateka yanjye wanteye kuzinukwa ko urukundo nyarwo rubaho. Mubona ari kumwe n'umusore ntazi mu cyumba, gusa ibi byose nabibonaga mu nzozi kuko agatutsi kahise kanyiba. Bari bari kubyina indirimbo ituje cyane. Cynthia yari yambaye imyenda y'ishuri, umusore we yari yambaye isengeri. Hashize akanya uwo musore azimye umuziki maze batangira kuganira. Cynthia yatangiye abwira uwo musore ati, "Sheri, nishimiye ibihe byiza wanteguriye, nshimira ko ndangije iriya nkenya y'ikizamini. Ntabwo ngishidikanya ko unkunda. Uko wanyitayeho muri interina byangize umukobwa utikoraho, mpavu yari njye ikigo cyose cyemera." Umusore yahise amusoma mu kiganza amaze aramubwira ati, "Ndagukunda cyane, ngira ngo ntacyo wigeze umburana mu gihe cyose wari umfite. Nagwaye ibyo wansabye byose, igihe niki rero ngo nawe umpe igihembo ukinkwiriye." Cynthia aramusubiza atangara ati, "Ayiwe, awi, sheri, ushaka ko?" Umusore yahise amwegera cyane asa n'umwongorera agira ati, "Urabizi ko hari icyo wanyemereye uza mu munsi uzaba warangije secondaire, ndashaka rero ko dukora urukundo." Yabivugaga ari nako amukorakora buhoro buhoro. Nyuma y'akanya gato, Cynthia nawe atangira kumwigana amukorakora buhoro buhoro n'akajwi gato avuga ati, "Sheri, ni ukuri ntacyo nagushinja, ntacyo utampaye pe, niyo mpamvu nanjye niyemeje kuguha byose wifuza uyu munsi." Cynthia yongeye guhobera wa musore barebana akana ko mu jisho. Hashize akanya gato batangira gusomana buhoro. Wa musore afungura ishati y'ishuri ya Cynthia yari yambaye, ayijugunya hasi aramuterura buhoro buhoro no ku gitanda ngo ba. Nashigukiye hejuru ndeba hirya no hino, amaso ndayakanura imbere n'inyuma, mbona mu modoka abantu bose bandeba baseka cyane. Umugore umwe wari wicaye iruhande rwanjye ahita ambwira ati, "Wagikase pe, banza uraye ijoro akaba ariyo mpamvu ukangutse ushigutse ukajugunya ibintu byose. Umuradure tugezeyo nari nzi ko ndaza kugukangura." Batangiye kumpereza ibyo nari nshigutse nkajugunya, birumvikana igisebo nticyari kubura. Tuba tugeze muri gare, imodoka irahagarara tuvamo. Nageze hanze nkomeza gutekereza ku nzozi nari maze kurotera mu modoka nzihuza n'umunsi wa nyuma tuba ku ishuri. Sinabitindaho, nikomereza urugendo nk'umuntu mukuru
kandi bize ntangira kuyoboza kugeza ngeze ku cyicaro gikuru cya company nakiriwe na umukobwa wambonye imbyigana nshaka akazi akanyandika atangiye yemera ati wow turi wa musore disi turongeye turabonanye yego turongeye turabonanye pe yahise ahaguruka aramubera numva ndishimye uburyo ntakiza nko kugera ahantu ukakirwa ukisanga yahise ambaza ati uri mu baje gukorera ino se cyangwa uhaje gushya gusa nanjye ndamusubiza nti yeee nje gukorera hano burya bahisemo ko nza gukorera ino ahita ambwira ati byiza cyane kabisa urisanga nanjye ndamusubiza nti urakoze cyane akomeza ambwira ati hanyuma rero urakomeza kwa manager aguha amabwiriza akazi ko muzagatangira kuwa mbere nanjye ndamusubiza nti nihese ko mbona hari imiryango myinshi umukobwa wasekaga neza yanyeretse ko aberwa n'inseko maze arambwira ati ngwino umuhereke ibiro bye nta kibazo kuba tuziranye nta mpamvu yo kutagufasha ahubwo we buri bundi byaje gute ngo utoranye muri bariya abantu bose nanjye namusubiza nti icecekere ubugiye nyuma naragushatse ngo ngushimire ndakubura none dore Imana irabikoze nongeye kukubona icyo kuri ndagushimira twitonze hese nsubiza ati yego nta kibazo tuzaganira twitonze rwose ahubwo se wavuga ufashije ibikapu yaranyakiriye ambikira ibyo bikapu nari mfite aragaruka ajya imbere nanjye ndamukurikira tugeze ku muryango umwe arambwira ati ni hano sahubwo turasubira yagiye kiyo nanjye ngo rurikora ndakomanga ndakingura nsangamo umugabo ubyushye ndamusuhuza bite bite sha nanjye ndamusubiza nti ni byiza cyane nitwa cyiza andi umwe mu bakozi bashya bamisemo ko ngomba kuza gukorera ino manager okay ni byiza cyane muri make rero kampani yacu ikora ibijyanye no kuvunja amafaranga yampereje igitabo ambwira ati muri iyi dokima uzasangamo imirimo ushinzwe ikomeje gushakisha kuri lisite hashize akanya ahita ambwira ati ndabona uzakorera kuri gishe ya rakoronishe aho hari umuntu uzajya kuhakwereka genda rero witegure neza gahunda ni kuwa mbere nanjye namusubiza nti murakoze manager urakoze nawe ibindi abakozi bamenyereye bazajya bakuyobora naramusezeye ndasohoka ngeze hanze wa mukobwa wari wanyakiriye ari nawe navuga ko yampaye akazi anyakira n'amatsiko dutambika dusohoka hanze atangira kumbaza amakuru baguhaye gukorera hese ndamusubiza nti bampaye gukorera rakoronishi wow mbega byiza uje gukorera hafi yo mu rugo kuko si yego reka tujyane ahubwo abakozi bashya ninjye mbereka aho bazakorera ndamusubiza nti mbega byiza ibintu birikoze rwose ni amahirwe menshi kuri njyewe gukomeza guhura nawe ansubiza ati reka nze mfate isakoshi nkuzanire na bya bikapu byawe tugende yaragiye nsigara ntegereje hashize akanya aragaruka ndamwakira njyana n'umukobwa wanyitayeho kuva yambona mu bandi basabaga akazi twerekeza arakoronishe twagendaga tuganira ni nako agenda anyereka ahantu hose hashize akanya dutuje ahita ambwira ati ariko ni ubwa mbere ugeze igisenyi ndamusubiza ni oya oya ntabwo ari ubwa mbere uyu muhanda nshobora kuba narawunyuzemo mama antwite aratangara arambwira ati mbabarira binsetsa hariya witwa nde witwa cyiza ndamusubiza nti yego urazirikana ubuse wari ukinyibuka nsubiza ati sha biterwa naho ubundi ukuntu ugenda witegereza ahantu hose koko biragaragara ko waje ino bagutwite njye sinahavukiye ariko ndahamenyereye cyane niho nabaye kenshi nageze ndi muto
ndahiga noneho ndahakora rero ushatse wanyitabaza kuko urumva ko mpazi ndamusubiza nti nibyo ahubwo Imana ishimwe ikibabaje nuko ugiye kunyitaho ntazi uko witwa araseka cyane ati nitwa Teta ndangije kwiga amashuri yisumbuye uyu mwaka nagize amahirwe yo kubona aka kazi nkajya ngakora mu biruhuko mbana n'abakuru banjye dutuye inaha rero nkuko nabikubwiye nawe wanyibwira birambuye niba ntacyo byagutwara nabaye nkugira isoni zo kwibwira Teta mburaho mpera naho ndangiriza hashize akanya ndikoroza maze ndamubwira nanjye nitwa Cyiza nkuko nabikubwiye nanjye nanyije kwiga ayisumbuye uyu mwaka nkawe mu rugo ni Nyaruteja muri Gisagara mu ntara y'Amajyepfo Teta asa n'utangara cyane ati numva twese dutegereje gukomeza kaminuza none se ubu ufite aho uzaba ino ndamusubiza nti wapi kabisa ubu sinzi naho ndi burare Teta asubiza atangara ati kubitoroshye twakomeje kugenda tugera aho nagombaga gukorera Teta amaze kuhanyereka maze arambwira ati none se ubu hakurikiyeho iki ndamusubiza ntubungiye gushaka aho ncumbika iminsi mike ningera amahirwe nkahabona Teta yaratuje akomeza kwibaza ndabibona hashize akanya gato Teta arambwira ati ubuse ko igisenyi buri wese amenye ibye kwizera umuntu utazi ntibibe byoroshye ubwo urabona umuntu ugucumbikira koko ndamusubiza nti none se ubu mbigenze nte turaho telefone ya Teta yarasonye ayitaba vuba ajya ku ruhande hashize umwanya aragaruka arambwira ati Cyiza ugize amahirwe hari umusore tuziranye ni best friend wanjye mbega tubanye neza arampamagaye mpita amubwira ko undi kumwe n'umusore mu bwiza ukuri nyine aribana aranishoboye atuye hano hafi musabye kugufasha aremera urumunyamahirwe pe muri ako kanya naniruhukije nuko namubwira nti urakoze kandi urakoze cyane ati oya nta kibazo nabirenze hashize akanya gato wa musore ahinguka aho ngaho ahobera Teta amereza ikiganza Teta aramubwira ati ndabona umeze neza warabyimbye noneho sinzi ibyo uri kurya muri iyi minsi aramusubiza atangara ati birimo biraza ubu nibwo ngitangira Teta Cyiza uyu ni wa musore nakubwiraga rero yitwa Biri Biri uyu ni wa musore nakubwiraga nifuzaga ko wasayidira iminsi mike mu gihe atarabona aho aba Biri nta shida kabisa naza ahubwo tugende nsize ntakinze kandi urabona ko nambaye n'ikabutura hatagira umutoto unjaho kuri moto akazanteza abantu Teta yaradusezeye injyana na wa musore bidatinze twinjira mu gipangu kirimo imiryango myinshi ariko twinjira muri umwe maze kumpa karibu arambwira ati ni hano rero nibera usanze ibintu bijagaraye ejo hari umushyitsi wansuye turwanira telefone ashaka kureba uwari umpamagaye duterera ibintu hejuru nazindutse nigendera rero sinabonye ko mbisubiza ku murongo ndamusubiza nti umushyitsi ubwo ameze ate mwarwaniye telefone ra biraransubiza ati ni umukobwa wo kuryoshya nifitiye yitwa Cynthia nta bwenge agira kweri njyewe Cynthia ntuzacikwe na episode ya gatanu y'iyi nkuru inzira ntibwira umugenzi kugira amahoro.